Mwongeye kwirirwa ni Olivier Ngabire ku ikoranabuhanga.com. Uyu munsi nkaba ngiye kubereka uburyo mushobora gukora icyo bita map displacement muri Adobe Photoshop. Map displacement ni uburyo ushobora gufata nk'ino foto y'uno mwana ukayambika idarapo mu maso, ku buryo ushobora kubona ari nk'ibintu bisize by'amabara by'umwe by'abafana abantu bari umupira w'amaguru cyangwa abafana ukagira ngo ni amarange, kandi ari ibintu amafoto abiri wagiye uhuza. Kuntu ukora, ugomba kuba ufite ifoto y'umuntu iface, ikaba ufite n'ifoto ya isinye runaka, ukavuga ngo idarapo cyangwa ikindi gisinye runaka, ku buryo imushyira hano mu maso. Ikintu cya mbere rero, iyo ibyo byose bifite, ukora ni ukuza ino foto yacu, ukabanza ugakanda image, ukaza hano handitse adjustment, ukaza ugakanda desaturate, cyangwa ugakoresha shortcut ya shift command U kuri MacBook cyangwa shift control U kuri Windows. Iyo bikoze ino foto ihita uza imeze gutya, yabaye noir blanc nta kureba, ukaza ugakanda save as, ukamakinga sure ko format ari Photoshop, noneho ukaza ukayita izina uko ushaka, map displacement, noneho ukayisavinga ahantu uza kwibuka neza, tuyishyize kuri desktop, ugakanda save. Iyo umaze gukanda save, ino foto yacu ari noir blanc uhita uza ugakanda edit, step backward ikongera ikagaruka yimere kwa kundi ari enquire. Ikindi ukora rero urangije ibyo ni ukuza ukaza ugakanda kano kantu ka select tool hano ku ruhande muri tools, ukaza ugaselectiona iri darapo ryacu ukarikopia, ugakanda control c cyangwa command c kuri MacBook, ukaza kuri yanoza ugakanda ya foto yindi ugakanda control v cyangwa command v, urabona ko ibihageze. Cyangwa se ku bundi buryo ukaza kuri wamaze kuyisekisiona ugakanda kuri move tool ukayiterura, aza ukayitereka hano. Iyo umaze kuyitereka hano, ikintu ushobora gukora ni ukuza ugakanda command t cyangwa control t kuri Windows, cyangwa ukaza ugakanda edit ugakanda free transform kugira ngo uyikwedure, donc yuzure isura. Ubona nuko uhitamo aho ushaka kwibuze kujya, rero tuhitamo ino sura yose. Iyo umaze guhitamo ifoto maze idarapo maze kuyishyira mu isura y'umuntu, uraza hano handitse filter ugakanda desort, ukaza ugakanda displace. Displace ubundi by default aba arimo 10, uraza ugashyiramo umubare wisumbuyeho nka 30 ugakanda OK. Iyo ukanze OK bahita bakubaza ugahitamo handi wasevinze ya foto ya twabanje kudesaturatinga, twabanje gukuramo amakara, ukayikirikaho noneho hakahita haza ifoto imeze gutya, bisa nkaho bitangiye kwivanga. Iyo bigenze gutyo rero bituza ugaklika kuri ino layer yawe y'idarapo, ugahita uza muri blending mode hano ugahitamo hari nomo, ukaza ugahitamo iyo ushaka, ariko tuyetura inyinshi ikunda kugira isisa cyane niyo bita overlay, ugahitamo overlay, urabona ko biba bitangiye kugenda bigaragara. Ok, impamvu ubona wenda bisa gutya bidasa ubururu cyane biterwa n'umubare twashyizemo, ushobora gushyiramo munini cyangwa ugashyiramo muto. Noneho iyo ameze gutya, ikindi kintu kiba gisigaye ni ukuza guhanagura ibyo tudashaka. Kubihanagura rero ni iki? Ni ukuza ukaza hano hasi munsi y'amalayers yawe ugahitamo icyo bita layer mask. Noneho layer mask ikintu dufasha ni uguhanagura ibyo tudashaka, ibyo dushaka tukabirekera aha. Iyo ukanze layer mask yataza umukara n'umweru, wowe umekinga shuwa ko umukara uri hejuru, umweru ukajya hasi. Iyo utari hejuru ukanda kano kantu kameze gutya ni ukuza inverisa. Noneho waba hejuru ugahita uza hano, umukara uri hejuru ugahitamo hano brush tool, cyangwa ugakanda kuri B kuri keyboard yawe, ugaza ukanda right click mu ifoto ugahitamo izi zi soft, izi zitari nini cyane. Noneho wamara kuzihitamo ugahitamo na size ntoya itari nini cyane, ugatangira ugahanagura ibyo udashaka, genda ugabanya bitewe n'ahantu ugeze, ibyo udashaka ukagenda ubikuraho, uburyo biza gusigara iki ari ifoto igaragara ko iboneka neza nyine atari ibintu by'amabara bimuronzeho. Ok, nimugire ubwoba byo kuvuga ngo wakwibeshya ugasiba nabi, wibeshye nakwereka hari ubundi buryo ushobora kuza ukabigarura. Icyiza cya layer mask, layer mask akamaro kayo ni ugusiba, ariko usa nkaho ibintu bigihari, ifoto yawe igihari, ushobora wibeshye ushobora kuza kongera ukagaruka. So noneho ukaza ugahanagura nk'aya mu matwi mo imbere, urabona ko hari harimo amakureri, ukaza ugahanagura n'amaso imbere ukaba umweru, ibintu by'amakureri ya kaki n'ibiki byose bikavamo, ikaba ifoto nyine igaragara ko ari ifoto nziza, ukahita ubona ko
tumwambitse idarapo ry'u Rwanda urumva n'umwana nuko yasaga nk'ari igikayo ko ari umuntu nyine w'inzobe itubona ko ari ibintu bigize efe igaragara cyane so uramutse wibeshye hano hari umukara hano hari umukara uhita wemverisa noneho umwe rukaza hejuru umwe uje hejuru ni nk'aho ari ukugenda usibura ibyo twasibye urabibona ko aho dukirika bya bindi bigaruka dusubire inyuma uko twari tuyimeze iyo urangije rero ituyisevinga ukahita ubona ko ifoto yivanze na ya darapo ibi nibyo bita map displacement murabona ko uyu munsi mumenye akantu keza cyane mu minota itarenze itanu murakoze cyane kunkurikira yari Olivier Ingabire ku ikoranabuhanga.com naho muri video zacu z'ubutaha.